isansu kari yatangiye ntaga ari isansu n'imizinga n'imiripuku n'imiripuko rwose uri kubona ko ya misozi yose yara ikikije Yeriko ngensiganye nyitango ikikije Yeriko kuko usanga ye 23 ari ikikije iriya misozi ya Sake kandi ugasanga Yeriko yari ikikijwe n'imisozi kandi ugasanga Yeriko yari umujyi ngo uri mu kibaya ya Sake rero n'umujyi uri mu kibaya rero 23 nayo yakoze mu batana yibwiye batarazi ikoze mu nkoko inkoko zirahoga nayo yirekuye icyo bita imiriro nayo yarekuye nayo yarekuye imizigo hari umuwafarida mu efarde sawari ukuvuga ngo hakaba ngo ya 23 ngo iri kurekura mu gisasu kiri hagati y'ibiro 35 ni ngo ngo hano efarde yari ku imizinga 23 nayo iri kuri miriro iyi miriro ni iri kuvugiriza rwose hariya masaya yari mugoroba rukaba rwambikanye ku rwego rwo hejuru icyo bita gusheringa kupa ni kupe ngumi kwa ngumi niko nabyita hari 23 yari kuri imizinga rero bisasu bemereye cyane bikaba efarde ngo ntabwo yari iteze ko 23 yari kuri bisasu bibeze kuriya ndetse n'ana efarde yari kuri yakohera zindi 23 nayo ikore zindi bisasu biremereye cyane rero bamaye gusheringa ku rwego rwo hejuru hagati ya FARDC ndetse n'ayo 23 n'imiripuko n'umuriro yatse abakunzi banyaruka TV rwose uko ari kuri 23 noneho nta mikino iri gukubita itababarira kuko yasheringa hariya bahambire yose irahunga ibifaru bumwe barabyirukankara babijyana aho bita ku kimashini hari bahambire yabaye umuriro watse rwose hagati ya 23 ndetse na FARDC urumva ko byanze bikunze nuza FARDC iba yatangiye isheringa hariya mu misozi ya Sake ahubwo ikijya kibatungura gikomeye cyane ni ukubona yeme 23 ibasubiza kandi urabona ni hari agace ari akarere kare gashobora kuba batekereza ati ntago yageze hano igisasu ariko kubona hari ibisasu bya yeme 23 bigera hariya bambiro ni ukuvuga ngo niyo mpamvu bakomeza kuko hari n'igihe yeme 23 yakubita ibisasu barangiza bagahunga bagasubira hariya mugunga ku buryo ntuza bambiro isigara yonyine kuri uyu munsi rero naho ngo basharinze ku buryo basharinga guhera mu masaha ya saa cyenda uravuga mu masaha y'umugoroba kuko bibaye bono nimugoroba niho bari kurwana erega buriya saa cyenda nimugoroba ni ukuvuga noneho kandi urumva ko bakirwana so rero hakaba amakuru nyaruka TV yakandagiye ngo 23 ngo iri kurekura ibisasu ngo biri kuyoborwa na kompyuta ariko ubwo ni igitangaza wagiye kure tena aya masaha tuvugana ujye wegera ntuza ari rwose uri kujya tukubura reka gutya muri kunyumva studio aho ngaho rwose ya novango tangiye gutabaza ariko bavuga ngo 23 muri kurekura ibisasu ngo birebarwa na kompyuta kuko ngo kiri kuzamuka cyagera mu kirere ngo kigatambika kikamanuka ngo aho wiyise mu ibuye ngo kikagusanga rero ubu tuvugana muri amasaha nimugoroba 23 ikabe imaze koshwanya guzira ifaru bibiri hari za bambiro bibiri bifaru biri moderne bishyashya byaje bimwe ngo bifite ngo bakunda kubyita ngo ni command post byari bihari bibiri nibyo 23 ishwanyuye ibindi bifari irabireka rero niyo mpamvu bavuze ngo bigukontorwa na kompyuta kuko uwo kimwe cyari kiri niho cyarasiwe ikindi naho kiri mu nguni hari abarimo kirasirwa ndetse hakaba haguyemo abasirikare bane bamwe bari kuri ku ikoranabuhanga kuri kompyuta muri bwo bifaru abandi bari ku abandi bashinzwe gukurikirana amakuru y'ibiri kubera ku rugamba ubwo hakaba tuvuga ntabwo yabasirikare 8 kabare b'abatekinisiye baguye mu ibyo bifaru bibiri ibyo bita command post rero icyo kintu nicyo giteye ubwoba cyane FARDC kuko bahise bahunga baravuga ati 23 noneho yazanye ibisasu biri kuyoborwa na kompyuta ati kuko nta bindi bintu birashwanga kuko 23 yasekeje agakuru kagezeho agakuru kagezeho imboni yacu inyoherereje inyoherereje baravuga ngo
ngongo atana mu mashimu bikabona kutowa bikabona kuondoa kwisha mu myobo ngo bari kugukuramo nabantu bya bisaso byo biri kugukuramo M23 rwose bikabaza iri gukoresha ibisaso bigezweho kandi kabuhariwe bifite ikoranabuhanga biri ku rwego rw'ejuru uko mutuvugana bamaze kwasa ibifaru bibiri bya command poste bya FRDC urumva ko M23 noneho nta mikino urabona ko noneho intambara bumva nta mikino ihari bakunze banyaruka TV umunani tayari bahasize ubuzima amwe bakareho aribo batekinisiye b'urugamba ku ruhande rwa FRDC Nerega buriya aba M23 yarateguye mwe ka muzinzi yarateguye ku buryo buriya gufata ahantu kafunga neza ukafunga ku buryo noneho umuntu atashora no kukunyeganyeza buryo baramwiteguye bishoboka hari hari abasirikare benshi bakomeje kugenda biroha hariya bavuga bati ngo byanze bikunze tujye kubita M23 ariko bagerageza gushimaho bagasanga n'urutare Urumva bitandukanye rwose bari kugerageza gushema ugasanga no rutare ndetse ariko na hariya marine ya M23 yerekanye agashya koko ari marine hariya zabwira mana naho rwose isaso rikaba ryavugirije bakoresheje amato ya marine akaba ari ikintu cyateye ubwoba cyane FRDC baravuga ati rwose none ibintu birahindutse kuko ntabwo twabonaga marine ya M23 irasa gutya kuko iri gukotora ari amazi yose ya Minova tubibutse rero bakunzi banyaruka TV yuko imirwano iri kubera harasake hari amakuru ari kuvuga ko baba wagina baba cancuro b'abazungu rwose ngo bari guhamagazwa iwabo mu Burusiya dore ko naho rwambikanye ubu rero bakaba bari gusaba agashahara kabo kanyuma bagafata rutume kirere bakerekeza ngo mu Burusiya ubwo noneho FRDC ngo amarira yabaye menshi mbeka muzinzi ariko iyi nkuru nayintanze rwose Gawa ikomeze rese nuko giye twese tuba tuzanye amakuru yango tuyabahereze amakuru nyira Catherine yakanenye nkuko mugenzi wanjye abivuze ko ntabwo turyane isaho twese dusenyera umugozi umwe niko nyine tuba dushaka kugira ngo tunaganire rero abawagana bagera ku 2000 baba bari muri Repubulika y'Iharanira Demokarasi ya Congo bakaba bahamagajwe n'igihugu cy'u Rusiya bivuga ko u Rusiya nabwo buri mu ntambara muri Ukraine ndetse no mu Burusiya ndani hakaba ari kubera intambara Ukraine ikaba yaratatse igihugu cy'u Rusiya rero abo bahagana bakaba bari guhamagarwa rwose ngo basubire iwabo ariko leta ya Kinshasa nango se FRDC bakaba bari gutabaza rwose ati nyamuneka wenda mutware 1500 ariko 500 basigaye bakomeze kuba batekinisiye b'ibikoresho ku mirongo migari y'urugamba rero mwe urabona ko FRDC yugarijwe impande zombi kuko abo bahagana ni bamara gutaha nubwo ngo bagiye bari kugenda babima ugashara kabo niyo bamara gutaha urabona koko akagaruka imbwa karaho gahiye ku ruhande rwa FRDC kuko wasangaga ariwo bantu bagenda bishyigikirizaho cyane hanyuma rero ka muzinzi ibyo ari byose nubwo inkuru zo tuzagenda tuzivuna ari nyinshi cyane ahubwo ngewe icyo nshaka kugira ngo mbwire abakunzi bacu inkuru ya sake turashaka kwitotora mu gitondo tongo neza tuba twamaze kumenya ibyavuyemo kuko urubona ntabwo twamenya amakuru yuko bimeze usibye ko amakuru nyaruka tuvira kandagiye niko ambulance zitangiye kwinjira mu mujyi wa Goma rwose ziri gutabaza cyane ndetse hari ambulance zashize ndetse n'ambulance zisanzwe ubu tuvugane zikaba zatangiye kwinjira mu mujyi wa Goma zerekeza kuri hopitali generali hariya kuri CBK i Goma urumva ko M23 itangiye kugenda bakora nk'umusiri urumva ko ku munsi w'ejoro ushobora kubyuka rwambukanye ariko natwe tuba turakora icyo bita navigation muri operation yakozwe na FRDC ndetse na M23 twigereye ku rugamba tubahe report ya masasu n'amageruye hano rero uwo bita Jean Baptiste Ndatimana aravuga ati muribuka ubwo M23 bayirukankanaga bakayambutsa Uganda bivuze ko M23 yagarutse yiteguye yamaze kumenya buri kintu cyose ahuvuze ukuri ahangaha avuze ukuri kubera ko arega bakunzi banyaruka tuvuye M23 kuko yamaze imyaka myinshi aho bita mu kigo cya Bihanga hariya ni muri district y'Ibanda aho ni mu gihugu cya Uganda muri province ya Western ariho iyambarara rero hariya Ibanda akaba ihanye umupaka naho bita Kamwenge hariya ni muri district ya Uganda rero bamaze imyaka myinshi hariya bita mu kigo cy'Ibihanga bizi ibintu byinshi cyane
ndetse hari bamwe bajye bajya kugira za bombo abandi bakinjirana mu bigo bigiye bitandukanye yari mu gihugu cya Uganda urumva ko baje bize kuko bagiye guhangana bikomeye cyane kuko burya sibuno ndetse n'iminsi bamaze hariya kwa Sarango yari muri ya shyamba rya Sarango rwose urumva ko abahungu bize ibintu byinshi cyane ko bababaye ku rwego rw'ejo niho bari barwana ku mpande zose yaba ku rwego rwa politiki barabiteguye yaba no ku rwego rwa gisirikare ndetse yaba no ku rwego rwa mediko urabona ko n'ubuvuzi ko bwa M23 buri hejuru ku rwego rwo hejuru kamuzinzi hari umwe mu batwaganiriye mu babaye hari mu ntuzo rya Sarambwe twaraganiriye arangije atubwira uburyo mu myaka itanu uko bantu babaye hari muri ntuzo muri rashyamba bitoje kwicwa n'inzara noneho ku buryo bashobora kuzagera igihe bakavuga ati dushobora kurwana wenda tudafite impamba yashize ariko tukaba dushobora kurwana ibyo bintu ngo barabikoraga kandi bagakora umuvuduko nubwo ngo babonye wenda kantuza ka posho ka mu gitondo bakirukanka ku buryo bazungurukaga iryo shyamba ku musozi bamanuka ku buryo bitozaga kuvuga ati dushobora kugera igihe tugakora withdraw dushobora kugera igihe tukirukanka kuri aduyi dushobora kugera igihe tukabura ibyo kurya buri kintu cyose ngo baracyitoje uko cyavaho kikagera kuko bari bazi ko neza ibyababaye bitazongera kugira ute kugaruka none ubu ngubu ni ukuvuga ngo urebye uburyo biteguyemo mu nzira zose zishoboka muri diplomasi mu biki hari n'amakuru ari kugenda kuri atugeraho mu matwi avuga ko hari delegation ya M23 ikomeje kugenda mu biganga bayitumaho mu nama cyangwa se mu biganiro Rwanda rwose ubona ko ari ibintu M23 bigenda ikubitajije ibyo by'u Rwanda byananiranye nabikandagira ibyo ngibyo byananiranye ko M23 ngo basange ifite amananiza ariko urwego rwo hejuru babona ko leta ya Kongo itabasha kubyihanganira ariko nanjye nabivuze bari kunaniza shahuri ari gukubita uriya kubwira umuntu ngo arakajambo ukoresheje ndavuga tuburyo uyu mutipe n'umukongomani wuzuye koko akajambo bita posho ni posho yambye kakunzi wacu rwose abantu bazi posho ya mu gitondo rwose turabasuhuje ariko mwabanzi wanyu haraje abakadere barafashe papa atansiyo posho abirigadore ta posho utabiza zabibarirwa ariko nyaruka tibi tubutuza ibintu byinshi tugenda tumenya byinshi cyane sorero anaye wenda turataza gusubira kuri operation ariko inama yabe hari Rwanda nuvuga ngo yari ihagarara bamwe mu bayobozi ba 23 amakuru yagiye kwa TV yagiye hanze kandi yizewe 5-5 nuko 23 ngo yananije leta ku rwego rwa hejuru babona ko batanabishobora niyo mpamvu habayeho kweguza uwari uhagarariye bino biganiro ubungubu bakaba bashyizeho bita Kabeya Makosa Makosa uyu mugabo ngo akaba yarize ibijyanye n'ubumenyamuntu ngo yarangije muri kaminuza ya Bukavu rero ngo niwo perezida Kisegete yasimbuje uriya bitaga nari kaminuza kanze murebe Murebe mu gihe dukomeje kubabwira ko inkuru ya M23 na FARDC bari mu rugamba mu mujyi wa Sake ariko mu mujyi tubibutse ko bari gusharinga gusa urageragereza kuba yadivasinga uyu mugabo wasimbuye uyu mugabo wasimbuye akaba umutayari yamaze kugezwa muri anele ngo ari gukurikiranwa icyaha ndetse cyiyeza ndonke ndetse ngo akaba ngo yaragiye ngo yemere M23 ngo ibintu ngo leta ya Kinshasa itabasha gushobora nango se ngo itabasha kwemera rero uyu mugabo nawe akaba yatayari yashyikirizwa icyo bita anele na delegation yayoye igizwe n'abantu bagera ku 10 so rero bikaba yasimuzwa bita Kabeya Makosa ko numva izina rizaba ikibazo simuye kuri mwanya kuko uyu mugabo wari uhagarariye bya biganiro bya Rwanda hagati y'u Rwanda na Congo yagiye ajyamo cyane niwe wari ari komiseri wa bira biganiro nangwa se ku bari bahagarariye leta ya Congo rero ukabona aho bamureze ikijyanye na ruswa iheza ndonke ndetse ngo no kubogamira ku ruhande rw'umwanzi nibyo byaha bagiye bamushinja cyane urumva ko yahise akurikiranwa na ANR urumva ibintu byo ni hatari reka dusa n'aho tugaruka saa kigatoya
Nukufango hano urauna kwa FRDC bari gutangira gutabaza ko ya makumya wile geta tu wari mkoresha ibisasu byikora na wanga na ngose biri moderne bigezweho cyane ngo biri kuyobwa na computer kuko bamaze gusenya yuta command post zabo zigera kuri ebyiri izi command post rizo zimwe zipangirwa mu rugamba kuko usanga harimo n'abakomanda arimo bari rero bikaba iguyemo abantu munani cyane ku rwego rw'ejuru bikaba ngo ari gukubitwa mu mutwe kwa FRDC ko ntabwo bari biteze ko bino bintu bishobora kuza kuba noneho bakubitaho nuko abahagenda bari gutumizwa mu gihugu cyabo cy'u Rusiya bitewe n'intambara ariko bimaze kubera mu Burusiya kubona ko abakomani rwose bacitse urondogoro ku rwego rwo hejuru noneho muri aya masaha nimugoroba marine yabaye 23 bayiyerekanye mwari amazi ya Binova rwose n'amato kabuhariwe rwose bari kuzunguka hariya ndetse ariko n'amasasu ari kuvuga abaye bahise barasaba urundi bari ku bari hariya ku poro ariho mubaje kugura amasamaki barangije bose bari mu kanwa amasamaki bayataba ku imishwaro M23 yongeye mu biniro byabo wibuka ko hari abagwe amara rwose bari kugenda bahanganira yaba ku munsi w'ejo bakaba bararwanye akaba harabaye intambara ikomeye cyane M23 ikurutse iturutse aho utazabukoba ati ndetse na hariya za kiruku bakaba barafashe aho utazakasendo harahose bakaba barafashe urumva ko M23 nta mikino ifite rero n'ubu ngubu ubona ko bambara urugamba rwo guhangana na FRDC. Oya ubu ngubu M23 yabaye ukagira imana we nta mikino ifite nta namwe reka tuvanga dusa naho twikuko amakuru yo ni menshi bakunze banyaruka TV reka twikoze muri territoire ya Karehe aho bita za Siraro. Siraro rwose Siraro Siraro n'ahantu heza hari ibikuyu byiza rero abangabaza rero rwose na FDL bakaba batangiye kwiba inka z'abaturage hariya ngira ngo twaburekinze tubabwira ko bamaze kwiba hariya muri teritwari ya Karehe inka zigera ku 2000 izi zose zikaba ziri kuzanwa mu mujyi wa Goma rero Siraro rwose akaba habereye ibintu bikomeye cyane bakaba abazarendo baje kwatwara inka baje kwatwara inka aho bita Siraro aho bita za Ruzirantaka aho bita za Ntumbi iyo hirya akaba hari ibikorwa bijyanye n'ubujura bw'inka rwose biteye ubwoba bari kwiba abaturage ndetse abaturage bakaba bari gusaba M23 ko yakoresha ibishoboka byose kugira ngo izirengere abaturage bo mwaka gace ko muri teritwari ya Karehe. Urumva rero ko nibya bindi ariko twibuke ko hariya urabona ko uturutse za Minova ni inzira imwe kuko turibuka ko wazarendo na ntuza na FDLR ndetse n'abarundi babajyanye mu kino gice cya Minova kugira ngo bazarwane bazamuka za Karehe ngo batangire M23 itajya muri Side Kivu. Urumva rero birumvikana ko aribo bakomeje kugenda bakora ubusabuzi buhambaye. Ya bari kugenda bakora ubusabuzi buhambaye cyane erega bari no gushaka impamba beka muzinzi twibutse abakunzi bacu ko FDLR iri gushaka impamba kuko kugira ibice byose yari irimo M23 yarabisenye ubwo igisigaye ni ukuvuga ngo bahunge uranyibukije kuri FDLR tuba dufite amakuru menshi yabaye menshi kubera iranama yabereye i Rwanda cyangwa se iri kujya ibereye i Rwanda hagati y'u Rwanda na Repubulika Demokarasi ya Congo FDLR batangiye kugira amakenga baravuga ko seti none ko wasanga turi aho ngaho kandi baratugambaniye kera tuzi ngo tugushora imbaraga zacu n'ubwo perezida Kisegeti yatwemereye kutwubakira umudugudu wo bita za shove bimeze bite none abazarenda aba FDLR bakaba uzi ko imiryango imwe yabo iri kwerekeza mu gihugu cy'u Burundi indi ikaba iri kwerekeza muri teritwari ya Karehe ndetse bakaba bafite gahunda ngo ikaba yazerekeza isubira aho bita irirongwe muri Malawi irirongwe muri Malawi kuko hari intambi nini cyane ndetse na hariya za Zambia naho hari intambi nini cyane y'aba FDLR bagiye bahungirayo rero ngo FDLR ikaba yizi inama ko bagiye gufata batariyani ebyiri ngo abasirikare bagera ku 2000 babo ngo bakabengeza muri Wazarendo bakitwa Wazarendo noneho ku buryo bumwe hazaba kudemobiliza nabo bazagira agashahara batahana ndetse abantu bakomeza kwitwa Wazarendo ubwo bamwe bagiye kwikura muri FDLR ngo binjire muri Wazarendo bitwa Wazarendo kuko biriya bice byose usanga babizi kandi birirwa bakora na Wazarendo rero ngo bagiye kugenda nabo kwitwa Wazarendo ariko babe baziranye cyane kuko wibuke ko hari aba FDLR benshi usanga barimo muri FRDC rero kabiri
abana bigiriye ku rwose bajye gufata batarenzi yakoreshatu bazivanga vanga muri wazarenda kugira ngo niba habo kugambanirwa bazamenye uburyo bazitabara ndetse bazabirwanaho mu buryo bwose ariko bari kwitwa wazarenda bakoye icyo cyasha cyo kwitwa FDLR urumva ko aba bagabo bari kugenda bakora imitwe myinshi cyane kandi wibuka kuva hari kuri grande barriere kugera hariya mu kibaya hayo n'ubutareto na Colonel Gaston Gasto wife delele akarukuriye icyo bita ubutasi muri amujyi wa Goma ndetse no muri teramo no muri ya territoire ya Nyiragongo bakaba bafite ibirindiro yaho bita mu ntumure mu ntumure ni hari yawe werekeza zanuza werekeza hari za chove werekeza za chove niho rwose ubona niho hari defense nini cyane yabo so rero mu FDL umva ko kuko bari kubona ko agaruka imbwa kaye nangwa se akabo kari kugenda gashoboka kandi ko yo 23 iri kugenda bakubita ababaza uzi ko bamwe mu bayobozi babo bari kugenda bamubwira mu gihugu goma kugira ngo berekeze mu bindi bice bitandukanye noneho wareba ku munsi waje ku 23 yabaho leo bita Chabondo ukavuga ati rwose Chabondo yarazaminova kuko yahari maguru yabagira kuri 50 yaramaze ku munsi weje 23 kabari bari bamaze ukwezi kose bari kwiga uburyo bazarasira defense y'aba FDL hara Chabondo urumva ko 23 iri gukora akazi kose iri gukubita FRDC gakubita bazarende gakubita FDLL kandi ukabona ikiraje singa cyane 23 ni FDL ku rwego weje kuta izindi ngabo zose ziri mu burasirazuba bwa Congo oya birumvikana gusa FDLL risa naho iri kujya mu mahenuka cyangwa se no kuba hari mu butegetsi bwayo harimo kuvuga ibintu biri bombori bitewe nuko bamwe badashaka kuva ku butegetsi nkubu hari amakuru yatugeze avuga ko Nyaruka TV yakandagiye avuga ngo ntuza uwo bita General Omega ngo bashaka kumuhirika ngo noneho ngo aba basaza bakomeje kuyobora FDL ndacyakurikirana aya makuru tugomba kuyakurikirana hari itangazo basohoye ariko bateriwe ntago bari kumvikana kuko barimo ibice bitandukanye harabo ngo General Nyembo na General Narura muvugizi wabo Ngoma ashyigikiye ngo ntuza Ngoma n'umusevire none ku rwego rwa gisekanyira urandi wita ariko ni umuvugizi oya wo Lieutenant Colonel ni ntuza ni ntuza rukokoma ni umuvugizi wa wa FPP abajyarugamba noneho ni ukuvuga ngo FDL imaze kwicira mu bice byinshi urumva ko babaye benshi baravuze bati ntabwo yakomeza kwitwa FDL kubera ko ngo Amerika yabashyizeho ngo ko ari ntuza n'abateroriste bikuramo biyita ngo FPP abajyarugamba havamo abandi biyita urudi urunana havamo n'abandi biyita ngo ni ntuza ngo rurudi eme rero urumva ko hari abandi bagiye kuvukamo bakita wazarendo urumva ko bashaka gusibya izina FDL rikavaho nirizongera kujya ariko hakabaho kuba babayobozi bayo bamwe bantuza abo bita ngo ni ntuza General Rumuri wita uzwi ku izina rya ntuza rya menyariwe wita Byiringiro bya Omega ni Byiringiro Victoire uwo ngo witwa Rumuri uwo nguwo rero akaba amaze kugira imyaka 80 ka muzinzi arashaje ikindi ndwara z'ubusaza ziramwatatse none akaba agashaka kugira bamukureho noneho uwo bita ntuza Omega akavuga ati reka tumukingire ikibaba noneho abandi batire abo barimo bakuru ba General Nyembo abarimo ba General Ntuza ari ibizina byinshi nagiye na za Gakwerere General Ntuza bamwita niba ari ndeninde ni menshi amazina hari n'umuministre w'umugore nawe uri muri iyo kipu uba mu Bubiligi bamwita ngo ni ntuza ni Tassienne urumva ko rwose ni amazina tuba twarakurikiranye uwo rero ngo ni ministre w'iterambere ry'abagore muri FDLR uyu nawe akaba ashyigikiye yuko Omega ariwe wa ntuza uyu ntuza Rumuri yavaho yaba yanze kuvaho bakamwica noneho abashyigikiye Rumuri bagahangana na ntuza na Omega kubera ko bavuga ati ari gushaka guhirika ntuza Omega ariwe witwa Pacifique bamwita ntuza ntahunguka Pacifique aba rero akaba ariwe bavuga bati byanze bikunze urumva ko harimo bombori bashaka kugira ngo bapasure izina rya FDL barikureho noneho biyitirindi ku buryo bazarwana noneho ngo bakaba bashobora kuba basaba u Rwanda imishyikirano urumva ngo bakabona n'abaterankunga ibyo byagiriwe inama n'umuhungu wa Habyarimana bita Jarike
kuko yagiye akomanga mu kumazo unuza ku bigo bitandukanye basaba inkunga ngo yo gutera FDL bati reka uriya ni umutwe w'iterabwoba ntabwo dushobora kugira ute kuba twa utera inkunga atahubwo muhindura izina rero niyo ni technique bariho yo kugira ngo bari bako bahindura amazina noneho babone uko bazajya babona inkunga nubwo gisegeta komeje kubizeza ko azabatera inkunga we ntuza na Neva ariko urumva urumva rero na makuru turi kugenda dukurikirana tureba neza kuko hari inama ari kugenda bagira tutari twamenya aho izabera ariko hari gutegurwa ishobora kuzabera mu bihugu byo mu Buraya rero nyuma y'inkuru y'intuza y'inama yabereye Addis-Abeba Washington DC ikaza kutorwa kubona ko harimo nitandukaniro ko bari kwamagana n'uwo bita ngo ni Nahimana Padiri Nahimana niko iryo niko yitwa Thomas Padiri Nahimana Thomas uyu nangu bari kora ko ari igicucu kiraho ngaho ngo atazi ibintu bya politiki rega tukurikirana amakuru nyaruka tuvuga inje noneho muri abo ngabo bafatanya ibikorwa babo bari kuvuga ati reka reka iki kintu mukirukane avuga ibigambo byinshi ngo atumerera amabanga ibi kintu noneho agashaka kuzamuka ngo noneho yitwe hejuru noneho bagashaka kumuhirika urumva abo mbese harimo abo bita bakanyamibwa nabo batoroshye n'abamwe bari bahoze muri RPF inkotanyi nabo bafatanyije nabo batangire kujya bagira ute bagira bombori urumva rero ni amakuru tuzakurikirana rwose tukaripura neza tukayabahereza ariko ibintu ni byoroshye uriya kanyamibwa kari wa ukuriye wo bita urudu nana ariko kanyamibwa akaba yaravuye mu Rwanda kuko yabaye mu ngabo za fare nango za leta byarimana akaba yaravuye mu Rwanda afite ipeti rya majoro ariko akaba yarabaye wo bita bemo ni bantu bamwe bajyaga biga amasomo ya gisirikare cyane ngo bagaheza noneho bakaba kubita ba profeseri n'abandi bakabita ba bemo ni abantu barangije amasomo ya gisirikare rero akaba yarahungiye mu gihugu cy'Ubufaransa afite ari majoro akizamura ngira niba yarazabona Padiri Ndahimana ubu tuvugana akaba yitwa General Majoro Kanyamibwa wewe General Majoro yahawe iri ranka ari hawe na ntuza yari hawe na ntuza no Nahimana Padiri ngo president Ndahimana yibanze ko Thomas Ndahimana general president wo mu mahanga Perezida w'umuhanga hanyuma reka muzinzi reka nsome ndabona bagiye batwarishyira byinshi reka nongere nyuze hamwe iyo operation ya FDL wayirangiza manzu irangize neza kugira ngo abakunzi bacu bayumve neza iyo operation ya FDL iyo operation ya ntuza ya FDL rero ndashaka kuyinjiramo neza kubera ko hari amakuru menshi ari kugenda nkurura naho inama hari inama ziri kugenda ziba ziri kujya ziba hagati ya uwo bita ngo ni Gakwerere General Gakwerere General Nyembo akabaho ntuza n'uyu mugore we ngo ni Minisitiri w'Iterambere ntago yoroshye rwose nawe ngo ashaka kuzaba Perezida wa ntuza wa FDL ubona ko rwose ashaka kubahirika ngo nabo ngo ikintu nibyo nangiye kukuvuga noneho ngo ikibazo afite ngo muri FDL ngo harimo abagore bakeya ngo bakagombye gushyirwa imbere nabo ngo iterambere ry'umugore rikagaragara mbese ni ukuvuga ngo nabo ari mu ntambara ikomeye yo kugira ngo bazamuke nabo bagire ijambo nk'abagore urumva ko niyo cyane cyane baba mu Bubiligi wa muntu we abantu nabwo nguje kuyobora muri ko muri FDL mu bantu barwaye amavunja birwa birwa nka mwari amakoro birwa birwa nka mu biti bye abafite bote zisude z'icyatsi kibisi abantu bafite ibikapu by'amashitingi ukamwe ngo ushaka kuzamubera ubuyobozi ko kwa kabara byaje ariko rero ka muzinzi uyu mugore yarahagurutse afata indege yerekeza muri ntuza muri Angola ari inkambi ngo ihari agiye gusensibiliza abari n'abategarugori ngo kwinjira muri ntuza muri FARDC muri FARDC muri FDL umuswe rumba ni ntuza ni hatari oya uvuze ngo bose niba hamwe nibuka akantu ari umusaza tujye tuganira rega hari umusaza agiye kubaza Perezida Paul Kagame amubaza ikibazo aramubwira ati rero nagize ikibazo ariko nkibaza abayobozi ntibakinsubiza ati se none wakibajije guverineri ati narakimubwiye none se ngo warakimubwiye ngo none ngo ko nakimubwiye se ntakinsubiza ati none wakibwiye ndo ngo ntuza Rucagu
hanyuma se rucagu aragusubiza ngo narucagu namubwiye ngo ntiyansubiza ngo ndetse na wawundaje ngo sinaye ngo ntiyakinsubiza ngo none se nuna president akabona amazi ati se none uwo wundi ninde arangira amubwira ngo bose ni bamwe urumva ko bose nta numwe wigeze amusubiza ubwo icyo gihe hari ngo ngo bose ni bamwe none nawe ati rero FDLR na FRDC nibundi niwe yarasoshetse kuvuga ariko kubera ko yagiye ari kuvuga ngo abambere ntibamusubije na Rucagu ntiyamusubiza ni ukuvuga bose banze kumusubiza abaje ati abo bandi nibandi ati yewe bose ni bamwe ubwo rero abantu bose baraseka urumva none nawe ati FDLR na FRDC bose ni bamwe ariko byo bose ko bafatanyije ariko uyu mugore akomeje kugenda asansibiriza abategarugori kugira ngo binjire muri FR muri FDLR ase ke FRD zikomeze kuza mu karo nuko tuyihora tuyivuga urumva rero nuko namakuru tugomba gukurikirana rwose tukaza kuyibagezaho gatanku kandi ejo dushobora kuba twakubonye cyangwa se turi cyangwa nshaka kumenya aho inama izabera cyane cyane kugira ngo menye n'abazitabira iyo nama tuba twaracukumbuye dufite ntuzimboni hirya no hino yaba no mu Burayi na hehe tuba turiyo Katanga rero reka ariko mbanze nsoma izi mesaje abantu batagenda batagize hano hari reka nanjye nihute hano aravuze ngo reka ntumere kuri Jean Baptiste aravuze muri hano twayisomye aravuga ngo Jean Baptiste arongera ndatima aravuga ati wampaye namba ya Kamuzinzi Kamuzinzi rero ngaho ariko yari yanagushuhuje Jean Baptiste musuje kandi muteyamba rwose gatimara no kuri witeka guhimigisha kandi gukomeze mu mirimo yawe yose ukora rwose turaza kwandika nimero turandika nimero ashobora kuba yakubonaho ubwo nuko hanyuma Jean Baptiste nibyo yanditse ati ahaha posho mujya bata yabatunguye kumva muri kumva ko mvuga ngo posho no mu Rwanda sese yari hari gihe ntabwo iryo jambo rya ari bahora posho tuba twaratembe ariko erega kamuzi posho ni yakongura umukongomani umuntu ajya kwitwa nyaruka yaranyarukiye kure no yariko rero nyine witwa nyaruka ndabyumva ni izina ariko ariko ni ukuvuga ngo iposho rwose uri umukongomani kuko abantu bari iposho twaratembereye leta posho urumva ko rwose wigaragaje niyata hanyuma rwose yatetse cyane ati posho arongeje Jean Baptiste arongera ati M23 yariko itazi ntiza yarahiye ko itazigera imanika amaboko bapfa bakira urugamba irarufite mu maboko ariko se ubundi baramutse bamanitse amaboko bajyaye tujye tuvugisha ukuntu bayamanika bajyaye ariko bajyaye kukiva ngo uzayamanika ntabwo ngiye mvuze ko bayamanika ahubwo bo batekereza kuyamanika bagiye kwinshi ngize ngo nawe ujye uri kubyibaza bayamanika se bajyaye mu maboko nanjye ntabwo nakwemera ko yamanika ariko waba ufite imbaraga zingana kuriya kuva ngo uramanika nandi ariko mutumye nanjye ariko muri kunsunikira mu gufana mugatuma mfana M23 kandi umunyamakuru hanyuma twagiye Jean Baptiste ndatima nanjye ati nkurikije uko mbibona intambara ya Congo hari bamwe babifitemo inyungu batifuza ko yarangira ku buryo nabonye igiye kurangira imirwano tuyinjiremo tubanze tugeze abakunzi bacu wo ukuntu byifashe tubabwira ko rwose ubwo intuza FRDC yari yamaze gupanga ibintuza ibikoresho byayo byose byuzuye hari abambiro ariko noneho tugira ngo wenda ntago nta ntambara iri bube turavuga ati byayo byose ku munsi w'ejo nta kibazo kuko intambara abaye mu bice bya za ntuza za Bweramana gusa ndetse na za Masisi ariko uyu munsi turavuga ati byayo byose baraza kuza kutagira intambara kubera ko ari ku munsi wo ku cyumweru benshi bakunze gusenga dore ko bavuga ko yemeye 23 y'isenga ku isabato nabwo rero tuzi ko FRDC na isenga uyu munsi ariko siko byagenze ngo mu masakenerwa rwambikanye twinjira